Tekereza urimo kugenda mu ishyamba rinini rya Amazone, ahantu hose huzuye amazi, ibiti birebire n'urusobe rw'ibimera. Mu majwi atuje hari ikiremwa kitagaragara ako kanya, gishobora kumara amasaha menshi gitegereje umuhigo. Iyo kigeze igihe, gitera mu kanya gato. Icyo kiremwa ni anaconda, imwe mu nzoka nini ziremeye kurusha izindi ku isi. Iyi ni Eripira. Kora subscribe kandi ku nzogera, kandi ukande like kugira ngo ibiganiro byacu byose bijye bikugeraho. Muri iki kiganiro tugiye kureba ibice 8 ku nzoka ya anaconda. Dutangiye ku gice cya mbere. Ese ubundi anaconda iba he? Anaconda iba muri Amerika y'Epfo, cyane cyane mu ishyamba rya Amazon no mu bishanga binini. Ikunda amazi kurusha ubutaka kuko ariyo ibasha kugenda no guhiga bitayigoye. Tujye ku gice cya kabiri, ingano yayo. Anaconda ingana ite? Anaconda ishobora gukura ikagera kuri metero 6 kugeza kuri metero 8. Reba nawe ukuntu ureshya. Wenda reka dufate umuntu wa metero 1 na 80 basi. Kugira ngo wegere iyo nzoka mu burebure, ni uko uburebure bwawe bwakwikuba inshuro 4, kandi hari na anaconda zirenza metero 8. Ishobora no gupima ibiro birenga 200. Ibi bituma iba imwe mu nzoka ziremereye kurusha izindi ku isi. Igice cya gatatu, uko ihiga. Ese ubundi anaconda ihiga ute? Anaconda nta bumara igira, ahubwo iragenda ikihisha mu mazi, igategereza umuhigo. Iyo umuhigo wayegereye, iwusimbukiraho ikawuzingazinga cyane. Uko umuhigo igenda iwuzingazinga cyane, ni hahandi umuhigo wisanga utagishoboye guhumeka. Noneho nyuma yaho anaconda igahita iwumira burunguri, igahita iwumira bunguri. Tujye ku gice cya kane. Ubundi anaconda irya iki? Muri iki gice cya kane tugiye kureba ibintu anaconda ishobora kurya. Irya amafi manini, ikarya inyoni, ikarya imbeba nini, ikarya impongo ntoya, ikarya ingurube zo mu gasozi ndetse na za caimans. Nyuma yo kurya umuhigo munini, ishobora kumara ibyumweru cyangwa amezi idakeneye kongera kurya. Iyo ni anaconda. Igice cya gatanu, anaconda yororoka gute? Iyo igihe cyo kororoka kigeze, igitsina gore gikurura igitsina gabo kenshi. Nyuma yo gusama, abana bayo bakurira mu nda maze ikabyara, ariko ntabwo igitera amagi. Ishobora kubyara abana 20 kugeza ku bana 40, rimwe na rimwe bakanarenga 50. Abo bana ba anaconda bavukana ubushobozi bwo kwibeshaho no guhiga. Icyo cyari igice cya gatanu. Reka tujye ku gice cya gatandatu. Ese ubundi anaconda irya abantu? Irya abantu? Ndagira ngo wumve neza hano. Hari inkuru nyinshi zivuga ko anaconda irya abantu, ariko mu by'ukuri bibaho gake cyane. Akenshi yirinda abantu kandi ihitamo guhunga aho kubatera. Kurya abantu bya anaconda bibaho gake cyane. Igice cya karindwi, ese ubundi anaconda ifite abanzi? Nubwo ari nini, ishobora no kwica n'ingona nini zo muri Amerika y'Epfo, jaguar, cyangwa abantu bayihiga kubera uruhu rwayo cyangwa kuyitinya. Ubwo mu banzi bayo n'abantu turimo. Anaconda igira abanzi bitewe n'uwishotoye. Ubwo iyo ishotoye, uba uri umwanzi wayo, ihita igufata nk'umwanzi wayo. Igice cya munani, amakuru atangaje kuri anaconda. Ni imwe mu nzoka ziremereye kurusha izindi ku isi. Ishobora kumara iminota myinshi yihishe munsi y'amazi. Ishobora kumara amezi idafunguye umunwa nyuma yo kurya umuhigo munini. Ibaho imyaka 20 kugeza kuri 30 cyangwa inarenga iyo iri ahantu harinzwe. Anaconda. Ni ikiremwa gitangaje cyaremwe gifite imbaraga nyinshi. Nubwo abantu benshi bayitinya, ifite uruhare rukomeye mu kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima, kuko igenzura umubare w'inyamaswa zihigwa ikazirinda. Niba wakunze iyi documentary, ntiwibagirwe gukanda like, subscribe no gusangiza inshuti zawe kugira ngo zikomeze kwiga byinshi ku nyamaswa zitangaje zo kuri iyi si. Murakoze kudukurikira, tubonane mu zindi zikurikira. Njye nari Ripira.